Mbe Esperance, nyabuna gira undebere mu gikari ya suku nzanire, nigire mu murima, dore bunankereye, inyoni zatangiye kuvuga. Umbwirire na Gloria aze kunshyirira ka gatabo k'umusanzu hafi, nyaboneka batazongera bakaduca andi mande. Ariko se wowe ubitse ibyangombwa umwana ungana kuriya? Aha, ubwo uratangiye mva Esperance, uratangiye muri iki gitondo. Reka nkwihorere, reka nigire kwishakira umubyizi w'uyu munsi. Ese namenye ko Gloria yagiye? Yajyanye na Nyiramwiza haruguru aho bagiye kwiga. Gogo kora, ndakwemeye man. Ari amanota wayakuye he man? Siko abanyeshuri bose bari kugutinya. Uzi ko washoye n'umwana wo mu kigo cy'abapadiri we, kandi hari ahantu ngo barakanira amanota yabo arenze, none waramurushije. Noneho ku ishuri ryacu uwa mbere wamurushije 3%. Sha, ibanga wakoresheje rirarenze kabisa. Cyakoze nitugera i Kigali nzakugurira akantu, kuko biriya bintu birarenze. Urakoze shamwe na nyine, nanjye n'Imana yamfashije, ko nanjye ndagushimira ko ari wowe ko wanyije nyine note. Ariko Gogo, amakuru ya wa mutipe wa Byo simbiheruka, reka ibyo ngibyo twigire ku ishuri. Sha, turahageze pe. Ko mbona watangaye se? Shamwe, uzi ko twavuze byinshi nkibagirwa ahantu ugiye kwiga? Ntabwo mpazi. Kigali ni heza. Ni ubwa mbere se wari uhageze? Uzi ko mubona mu bitabo gusa, ahubwo se turatandukanye? Anyway, reka nkwereke akantu. Oh man, ngiye kujya kwiga ariko nishimye. Sha Gogo, dore tugeze rero ku ishuri, sibyo? Ugomba kwiga neza, nturangare, ntiwishinge abatipe bo muri ino minsi bakurangaza, ugasanga baragushuka bakaguha. Ntuzaba umwanya nyine, ujye uha umwanya amasomo yawe, sibyo? Yego nyine, nanjye nzajya nyine niga neza, nta kibazo. Umva, urabizi ukuntu wari umuhanga cyane, uzakomerezeho, wagure ubwenge bwawe, ujye ukora ama revision, usome ibitabo, ubaze ibintu byose byagufasha kugera ku cyo ushaka, sibyo? Kandi ndakwizeye ko tuzanenguha. Yego mwe, ntabwo nagutenguha rega. Okay, ubwo tuzabonana muri vaka, sibyo? Tuzabonana nyine mu biruhuko nyine, nta kibazo, kandi nyine nawe uzakomeze nyine nawe wige neza. So bye. Uriya mwana wampaye ikigo cyiza pe, ariko yari agikwiye, yari agikoresha. Imana izamufasha akomereza hariya w'umuhanga. Oh, reka ngende. Niko Esperance. Arame mugabo mwiza. Ongera ati ufite byose. Ufite byose. Esperance, ibikuba biri kuncika nuko. Biteze. Ambo nowese umwana agira atya atsinde, sibye ko nanjye kera nyine naratsindaga hejuru, ariko umwana yarankosoye, wa mungani w'abasore bo bati yarankosoye. Aha se Kamari, nawe jya ucisha make, ndakuzi kuva kera ukiri umusore. Nari ibigango, ahubwo umva ubwoba bwa mbere nagize iriya Kigali agiye kwigamo, numva ngo amazu aragerekeranwa nijoro, ijoro ryaho ni nk'amanywa yacu. Koko uriya mwana koko uri kubona atazaburira hariya? Aha ni ukumusengera, Imana ikabidufashamo. Sha, ni ukuri udusoresore twaho njye nitwo niri. Sha, sinzi, Imana izamurinde n'ibihomora, reka mbyite ibihomora. Ariko abasore baho, Esperance, nabo sinzi, Imana ni ugupfukama tugasenga. Naho i Kigali kurya haka nijoro hakaba hameze nko ku manywa. Ariko mve navayo mwemereye iyi nka. Ese uzayimuha koko? Oh, njye Kamari izina ni ryo muntu. Ngaho kurura ako gatebe uze twegere ameza turye. Nuko mugore mwiza, genda unandebere harya inyuma, unzanire mu gacuma muri ka kantu nkunda nyine gahiye. Sinari ko nukuri ku ishuri bimeze gutya. Sibyo uzarota mu gihembwe kirangiye nkaba cyangere mu rugo nitahije. Uziko noneho n'amasabune yanjye yose bayibye. Uziko noneho uziko nabuze n'isabune yo gukaraba. Si ubundi mwige mwandika nkigendera, ubundi nabakoze iki? Si ubundi mwandika nkigendera, ubundi nabakoze iki? Manzi mani, waretse uwo mwana, eh? Ibyo ntabwo ari byiza. Ubundi se sister, uriya muhungu mwari mupfuye iki? Ntacyo nyine, nuko ndi umunyeshuri mushyashya. Niwe numva iryo wari waje wagize amanota meza? Yego. Ni gutyo baje bose baza bari kukwirukanka inyuma? Bose nyine baje banyirukanka inyuma kuko nyine ndi umunyeshuri mushyashya. Witwa nde? Witwa Glory. Hey.